Vuye rero wa mugambi w'Imana uyitumbaho. Sinzi buryo kina kivuga ngo uranze ngewe. Ntambyara ni sinkuzi ariko uwakuntumyeho arakuzi. Nguranzi, nguranzi afite n'uburakari byinshi. Buriya yagiraga ikintu cy'uburakari ku buryo washobora no kumusitaraho akagukubita. Niko yarateye. Amateka. Aha rero kuguru kwanje ni ibyuma niho nahuriye n'Imana. Umunsi rero maze kumera gutya nanonongiye burangiye napfuye kabiri. Jose narapfuye sinakizwa noneho nahanga amazi kumera gutya narapfuye. Kuko barambitse bajya ngo n'isanduku niki babona simpfuye. Nukufuga ngo rero twako nakoze impanuka. Muzi impanuka abandi bantu twari turi kumwe barapfa. Bapfuye njyewe sinapfa. Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima. Hari impamvu nishize n'ubushima. Uyu munsi mfite ishimwe mu mutima. Abantu turi hano wenda turagenda tuganira kugira ngo batunyuriremo ni ubuhamya, ni ubuhamya buba bukomeye, ariko rimwe na rimwe tujya tuvuga ngo ni ubuhamya bw'ibyabayeho, ni ubuhamya bw'ibyabayeho, ntabwo aba ari ubuhamya buhimbano, bamugamije kugira ngo bukwigishe ko nta hantu ngo kure wagira Imana itagukura, niko abizera Imana twemera. Turi kumwe rero n'abatumirwa ngira ngo wenda kubavuga biraza kongora, ndahera kuri pastor ngira ngo abantu benshi baramumenyereye bakunda ijambo ry'Imana cyane. Reka ariko kugira ngo wenda n'utari usanzwe abazi maze twibwirane. Bo nitwa Revira Pastor Steven, ndi umugabo wubatse, nari yubatse, mfite umugore n'abana babiri ndera, na batatu b'imfubyi ndera, ntabyaje. Navukiye mu karere ka Rubavu, cyahoze ari komine Nyamyumba, ubu wahindutse umurenge wa Nyamyumba. Ni naho narokokeye, ni naho twaburiye umuryango cyangwa se ibyacu byose, ariko ni naho uyu munsi nicaye, ni naho usanze mu rwego rwo kwibuka famiye n'ababyeyi. Uyu munsi rero ndashima Imana ko nawe duhuye, kugira ngo nibura hari umwe babiri batatu naganiriza Yesu akora mu cyo ngiye kuvuga. Uvuze ko ufite abana babiri ariko nakurebera wona ko ukiri muto. Ahubwo ni uko habayeho ingaruka z'ibyabaye, nakagombye kuba mfite n'abarenzi. Uko wambona uyu munsi imyaka nakubwira, urumva navutse muri 83. Muri 83 rero hari n'abantu bafite abana batanu, ariko kuko ingaruka z'ibyambayeho zambuje kudashaka, zambuje kudashaka, ndetse no kudasenga no kudakizwa ndaze kwivugaho, nabayeho nibera mu isi naranze Imana, naranze abantu kubera ubuzima bwambereye umuravumba. Bawuzi pasiteri afite amateka menshi, ni nawe tumaze kwibandaho cyane kuko afite ubuhamya bibuze kudusangiza bw'ibyamubayeho muri Jenoside, ariko kandi akagira n'ubundi buhamya bugaragaza ko na n'ubu 2022 turimo kuganira. Turi kumwe na mama pasiteri, namwe turabakiriye cyane. Njyewe mfite abana 11, mfite n'abandi batatu ndera ku ruhande, mfite n'umwuzukuru. Rero Imana yangiriye ubuntu, nanjye nza guhura n'umukozi w'Imana ubu ngubu Pastor Steven. Ni amateka maremare tugenda tubivuga, ntibivuge ngo twivuge muri aya masaha, ariko ni ukuri turashimye Imana kuko nawe duhuye, ariko duhujwe ku bw'ubuntu bw'Imana. Kimwe na Steve, nawe abana 11 ntawe bagutekera, ni benshi ariko ni n'umugisha. Ni umugisha, ni ukuri ni umugisha mwinshi abo bana Imana yabampaye. Ni umugabo umwe, ni ukuri pe Imana yatugiriye neza ubuntu bw'imbabazi z'Imana. Rero navukiye muri Congo, hanyuma ninjiye mu gihugu muri 94 mu kwezi kwa munani. Ahunda y'abapasiteri bavuze ngo ni umugabo umwe. Ni umugabo umwe rwose. Ubwo bishatse kuvuga ko hari umuntu ushobora kugira abana benshi banakomoka ku bagabo benshi, rero nabyo ibyo ni ukuri. Ibyo ni ukuri, yashobora kugira abana benshi, buri mwana akagira se, buri mwana akagira se, ariko njyewe mfite umugabo umwe, abyaranye nawe abana 11, hanyuma mfite abana batatu b'imfubyi ndera. Murakoze cyane, nizere ko wenda
kintu muhuriyeho kirenze umurimo w'Imana mwese mufite ni impano yo kuba mwafasha Imana kurera kurera babana b'imfubyi iyo mpano yo ni impano mukura muri Bibiliya ni impano mwikura mu bwanyu ubundi ntago byakagombye kuba impano ahubwo byakagombye kuba ubupfura umuntu agusanze adafite ahaba ukamwakira kandi ibyo byahoze mu Banyarwanda kuva na kera kose iyo wajyaga ahantu nk'abadata batubwira ukuntu bavuga muri Kongo bakaza mu bagira hano kaharara bakaguha amata nuko nyine Satani yagiye atera isi hakazamo ibyo by'amoko nyine tugiye kuvuga ariko ubona kera kose none siku yanyakiye yavuye muri Kongo kamuhungiraho mu rusengero ndu umututsi ari umuhutu cyangwa se wenda n'undi bwoko akanyakira atazi ibyabaye mu Rwanda nkamuganiriza yarangiza akanyigamiriza akambwira ngo humura none si ibyo yabikoze azi se amateka y'u Rwanda ndu yavukiye muri Kongo niba rero umubyahozeho kuva na ke ufata umuntu nkawe kandi ukamwakira Imana imuhumugisha Pastor Sylvie Steve reka tuganire noneho twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina tuvuge gato ku mateka ya webwite yakubayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi umuntu yakwibaza ngo ubu turimo kuganira waruko tuti urakoze cyane nubwo bitoroshe ariko kubera ko ari ngombwa ko tubivuga kugira ngo n'uyu mwana uri mu gahinda n'uriya mu mama n'uriya mu papa nawe yongera agira icyizere navutse mvukiraho ngaho mu dugudu wa Ruhondo umurenge wa Munanira cyahoze ari komine Nyamyumba tuvuka rero twavutse nk'abandi tuvuka muri iki gihugu turakura dukura tuzi uko nyine ubwoko ni mutwari tutarabumenya ariko umunsi umwe nigeze kuba nicaranye na papa nakoraga mu ruganda rwa Bralirwa noneho aranyicaza agira amagambo ambwira gukunda abandi bana kudakubagana mu ishuri mu bundi buryo antoza gufata umuntu wese nkanjye ibyo rero ndabikurana umunsi umwe rero nibwo nagize ikibazo namubajije amarigi atansubiza nigaga ku bwitereke twari mu ishuri ndabyibuka baraduhagurutse baravuga ngo abatutsi nibahagurutse yesi nahagurutse noneho watwigishaga ntavuze izina aravuga ngo wehaguruka ngura umututsi noneho umututsi numvishe nk'ikintu kidasanzwe ubwo ndi umututsi ati ndahaguruka baratubarura guhera uwo munsi sinize neza natahaga mbere y'abandi noneho nageze mu rugo papa avuye mu kazi mu ruganda ndamubaza se papa hatuzi ibikuntu bimeze ati ndi mu ishuri ndi umututsi ati kandi batwanditswe bw'abatutsi noneho papa arababara we yari azi ibyo mubwiye byari byo nyuma rero twavuye mu misa ya mbere kuri Stella Marisi turagenda nyicaza ahantu angurira fanta arambwira ngo niba bakubwira ngo uri umututsi ntukajye wemera ati ntujya wemera bazakwica noneho najyaga mbona ngabona nk'abantu baraje mu rugo batwaye inka batwaye ihene baradusahuye papa yajya kurega agatsindwa noneho nibwo naje kumenya ko kuba umututsi ari ikintu kibi uwo munsi niho namenye ko kuba umututsi atari ibintu by'agaciro ahubwo ari ibintu byo guhishwa noneho ndangije papa rwansobanuriye arambwira ngo amateka y'umuntu ari umututsi umuhutu aramwanga ati kandi nibajye bahagurutse abatutsi ntukajye uhaguruka noneho mbita mba murungabanga ndi umuhutu cyangwa ndi umututsi noneho rero baje kutwigisha iby'amoko mu ishuri nibwo rero batubwiye ngo numva ukuntu batubwira ngo umututsi ngo agira ngo ibintu ngo imirongo mu ntoki ibyo ngiye barabinye mu ishuri batubwiraga utuzamura ibiganza ngo bavuga ko imirongo imeze gute urumva na n'uyu munsi sindamenye ibiganza by'umututsi n'ibyo muhuto bitandukanye ariko ngiye barambwira ngo tuno tuntu ngo turahuye ngo biragaragaza ko ndi iki umututsi none bakambwira ngo uyu mutsi wanjye w'inyuma ukuguru ngo urazamuye urumva none ngiye urumva ntaramenye impamvu numvaga ko ari ibintu byiza naje kumenya ko ari ibintu bibi rero umunsi batwica ni ukuvuga ngo amateka buriya sinigeze niga neza kubera ibyo zina jenoside irabaye mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane tubwire yabaye urihe byagenze gute hari munsi ntibuka cyane ariko nawe ibuka mbitekereje ariko ku tariki ya gatandatu
ubundi jenoside abaye ufite imyaka ingahe nari mfite imyaka hagati ya 13 na 14 kuko nari mukuru na byose nari mukuru cyane ndi na muremure utariki ya gatatu z'ukwezi kwa kane bucyari ya karindwi indege ya Habyarimana imaze kugwa i Kanombe numva twebwe ni Kanombe natwe duhuriye ariko mu gitondo samuye papa yahise abwira urumva twese twaraye turyamye bisanzwe twe twaraye tubanatetse inyama mu gitondo turabyuka samuye zuzuye papa yahise atubwira ngo aragiye aratubwira ati kandi buri mwana wese nakagendane n'undi none se habaye tukivuga gutyo hahise haza umugabo navuze arasabwira muzehe ngo inama yarangiye baje kukwica twaga mukeze ngambe valise noneho papa ikintu yakoze yahise agenda nanjye n'abandi bantu turagenda noneho tutarerenga nka metero zingahe duhita tubona abantu bambaye ibishagari bikorera by'insina bafite n'ubuhuri bitaga ntambungano y'umwanzi bahise batera iwacu bahita badusahura numva kuko dufite ibintu byinshi n'amazu menshi igitero cya mbere cyarasahuye ni cya bimara ibyo rero byabaye mpagaze mu rubingo ahantu ndi kureba abasahuraga wenda ndabazi ni kwa kundi nyine bavuga ngo tutange imbabazi ariko ndabazi bamwe bagiye bagwa muri Congo ariko ndabazi ndabazi nabo ntazi bagiye babambwira nyuma kuko bagatubarana muri gacaca barasahura barajyana icya kabiri cyavuye ku shusho simvuga uwacyohereje nawe nacyo gihita kizi kigeze iwacu byabaye cyarasahuye ibyari bisigaye icya gatatu rero cyoherejwe nanone n'umuyobozi wari uri umuyobozi icyo gihe abaga bakosera ba burugumesitiri nicyo cyaje kiratwika gitwika inzu nk'abaga iwacu nabonye hashya no musingi nabivuze njye nabonye amazu papa afite nk'amazu hafi ararenze anatana taratu njye nabonye iwacu hashya noneho rero tutukirimo kubona iwacu hashya naricaye mbona ubuzima burarangiye ubwo cyabaye nahise ngenda ubwo nibwo bahise bica bamwe nk'ako kanya bahise bica ubyara papa bamucamo ibipande bamujugunya mu cyobo yari nyogokuru nibwo bahise bica ako kanya direct ubwo ni ku ya karindwi ntubwire ngo byahise biba ku ya munani urumva aho nyine tubonera ko ari ibiro byari bihari si ni gute umuntu apfa uwo munsi bagahita bakora uwo munsi ubwo noneho barimo bamutema nari mpagaze mu rubingo no mu makawa icyo gikabuza ari zeze baravuga ngo mukaza ngo turarangije nano twishyuye n'uyu njye rero baranshakaga cyane ndambukiranye ni uko natandukanye n'umuryango ubwo iwanyu mwari bangahe musanzwe twari nka bataratu twari nka bari barindwi n'ababyeyi bose bari kumwe yego ubu musigaye muri bangahe bo abana bararokotse urumva papa n'abandi nibo bagiye bapfa ariko abana bari batuye nk'uko umuntu yaza kwisha hano cyane ko iyo utabamenyaga ntuhamenyaga ngo abana bo kwa runaka ariko bamwe bagiye bafatwa bakaburwa amafaranga nka mushiki wanjye bamugurije amafaranga bari bagiye kumwica bamaze gucukura bamugura amafaranga ngeweho narucukuriye si amafaranga natanze ahubwo ni umugambi w'imana buriya ni niyo mpamvu njyambwira abantu ngo umugambi imana w'icyo uri ku muntu ashobora kudapfa njye naricukuriye ndaza kubikubwira urumva nahise ngenda noneho ngeze za rugerero za kabiri ziwambukanye noneho rero umugabo wari w'iwacu aramenya amenya atabwira abantu ngo uyu ni mwene mukeze ngango wa wundi twabuze urumva bari bambwira ko papa bamwicaye ahantu ahantu ngo bakamanika ikoti na data wacu noneho ndangije baramfashe rero ubwo ngo papa wapfa ntago wabimenye urumva icyo gihe bari kumenya gute twumvaga ari inguru kuko urumva ntiwabimenyaga uko baguri wenyine noneho icyabaye ni ikihe rero cyabaye ni uko njye baramfashe noneho twadufashe turi abana 12 harimo n'abakobwa barabaviyora ndeba kwa kundi ngo twumve ko umututsi amera ibyo ni ibintu nabonye n'amaso aho interahamwe ifata umukobwa ikamurongora undi akongera akajyaho umwana agapfa akiri muri ubwo buzima ngo bumve ko umututsi amera noneho rero baduhaga amasuka
n'amapiki n'ibitiyo ngo ntanganya bafite wo gucukura cyane ko turi barebare none rero urumva icyo gihe iyo wicukuriraga wararyamaga bakabutifuni iyo rero uticukuriraga bakwicaga nabi none uri cyabaye niki cyabaye nari urumva nari umwana wa 9 twaricaraga amaguru mu muntu dokicara hano n'ingicara hano bicu wa mbere bicu wa kabiri bicu wa gatatu bicu wa kane bicu wa gatanu bageze kwa ubwo baba bakobwa babaga baviyoye bo babaga bavirirana cyane noneho bageze kwa karindwi ndemaze kwicukurira nanigeze mu mwobo doko nabirangije burangiye nagiye mu mva mvamo noneho ikintu cyabaye niki haraka modoka karakumututsi ntibuka gapaki ibintu kagahunzi kagiye noneho bagiye bihisha nabo bambara ibintu bakabonye bakirukaho barakarasa amapine baragahagarika babakuramo rero basohora bya bintu bo bahise babiciraho naho rero navuye muri wa mwobo nzamuye gutya mbona bari bari kurwanira ibintu naho naciyaho ni ukuvuga ngo aho ngaho nuko navuyemo nagiye mu mwobo ndicukurira njyamo n'igitiyo n'iki noneho urumva nari uwa 9 bamaze kwica uwa 7 tugatangiye hari uwa 8 bahita bari kunyica uwa 9 bagahita bafata 10 babandi rero bari bari inyuma yanjye nabo bamaze gucukura twese duhagurukana turamanuka mu rutoki tugera ahantu hahinze intoryi harimo n'ibintu by'ibishara turyamaho hari nko ku muhari ku munsi wa hari ku munsi wa gatatu uri mu matariki 10 gutya ni nayo mpamvu nabwiye abantu ngo itariki nababwiye ngo twabona bwirije ndabwira ngo mwebwe itariki nago muyise nabesho twari turi kumwe nabwiye ngo itariki ya 9 ndibuka ko imvura umuntu yanga buri umushogoro surabuza umushogoro ndabuze bibabije igitoki cy'amazi sura kizi ntacyo ndakizi none umwana ufite sokoze mu ruganda utarigeze urya ibishyimbo muhe igitoki cy'amazi n'ibishogoro ibyo nabyo nabihaye n'umukecuru kuko nihishe ku muntu w'umukene ufite inzu y'ibirere birero abizi doko bya bindi by'insina basakaze uwo mukecuru ni wowe watumye ntapfigoje kuko urumva ahandi hantu barashakishaga kuko imirima y'iwacu ni papa afite imirima myinshi bari bamaze kuyigabana abahoto duturanye ibi ni byacu bwo kubamaze kubiburiza none ntabwo bashakaga rero ko haboneka umuntu uzasigara kugira ngo azafate bya bintu nuko nguko rero urarokotse iryo joro ndarokotse ababyeyi papa niwe twumvise ko ntiyapfuye mama we byagenze gute urumva twongeye guhura n'abarokotse nyuma muri icyo gihe sinari nzi ngo ni kanakariho kanakarahari oya urumva nanjye namushikonye twasohokanye naramutaye ndigendera uroza yakizaga icyo gihe yakizaga ubwo ntabwo uzi ko mama we yapfuye mama we yararokotse ahubwo twongeye guhura nyuma tuvuye muri Congo urumva nyuma yaho na hari umugabo wabanaga na papa wari inshutiye noneho umaze kugera ahantu nkishe noneho nza guhura n'umugabo ufite ya papa ndamubwira noneho ajya kuganira na wa mugabo noneho baza kumpungisha batujyana ahantu bitaga ngo muri Tungane ayo ni amateka Tungane n'abantu abatutsi bahungiye igoma twasangiraga imvungure doko twatangwa ni muri Tungane iyo wewe wabaga wabonye kwanga kuyirya mwagomba gusangira urumva rero ingotanyi rero zimaze gufata igihugu urumva abahutu bahunze none tutarutaha kuko iyo badusanga bari kutwica twahise twambuka rero umunsi baje nimo mwambutse aho yes kuko twese dusenya amahema urumva batubwira ingoto nziza zafashe igihugu nta kintu twazanye buri wese bahaguruka gutega agacamuka tuba twigendera ariko tugira abantu bari baramaze nyine kutugira inzira turi bucemo nuko twese tugira igisenyi urumva kuvuga muzi igisenyi iwacu we nari mpazi mageze rero nsanga barahasenye uko byagiye ngombwa ko rero tujya kubana n'inkotanyi ukaba mu mazu bakakubwira ati mube hano kuko urumva icyo gihe hari n'abandi bantu twebwe bacu bishe 9 n'umuna igihe kinini cy'abacengezi no ari bashiki banjye ba papa baje icyo gihe barokotse jenoside ariko bapfa icyo gihe rero icyo gihe twebwe twabonaga n'inkotanyi kuko ati mube hano tubacunga umutekano ni ukuvuga ngo rero nyuma nyine ubuzima bugenda buza nibwo nagiye mwangabona mushiki wanjye aho yihishe ndamubonye ngo nibwo twagiye tumenya ngo kanaka yarapfuye aba bararokotse ubwo rero dutangira ubuzima busanzwe cyari igihe kigoye bamwe na bamwe kwiga biratunanira
twari turi fuje tudafite abaturera noneho nibwo rero haje gacaca gacacije rero urumva abantu bagiye basahura bamwe bakivuga bamwe bakagira gute na gute turahura na gacaca nabyo ngira amahirwe nyine nza gukizwa kuko nabo nagiye mbabarira n'abari maze gukizwa muri gacaca ntabwo byari byoroshye kuko urikije nuko wabivuze harabo wabonye basahura iwanyu barabo bavuze muri gacaca atanze ubamya gusaba imbabazi nabandi bagiye bavuga urumva ngiyewe kuko nari mukuru gusa urumva nagiraga urumva icyo gihe ntarakizwa nagira uburaka ngera shobora kumara kwezi ntaraseka buri uyubona nyuma ya jenoside natunzwe n'ikintu bita urumogi njye nanyweye urumogi ngarunywa saa yine ngarunywa saa sita ngarunywa saa saba ngarunywa saa munane ngira ibidirede nangise nganywa byeri byeri nzivaho nywa warage warage zivaho nuko natunzwe n'ibiyobyabwenge imyaka myinshi nicyo wumvaga kiguha amahoro cyonyine iyo nanywaga urumogi ngicara ndaga nibuka papa ngibuka famiye ngumva ndi mu yindi si wumve ko njyewe farisha yatanga amafaranga ku ishuri n'ibikoresho singeyo ntabwo bigeze wiga ndakubwira ngo kuba ntarize si uko nari nafite abantu banyishuri ahubwo ni ingaruka zibikomeye njyewe nashoboraga buriya no gushaka umugore njye nshatse umugore ejo bundi nkijije ibyo nakubwiye nshatse umugore kuko numvaga ntazashaka umugore numvaga ibintu bike kintu nzabaho mfite ni direde no kubaho nibereye ndi twari bitanga ngo swingi abenshi ibyo bavuga ngo ni haye rero nahoraga numva nabaho ikintu cyapfa buriya numvaga ikintu cyafasha mu buzima ari ukunywa inzoga nyinshi buriya niyo mpamvu njyewe iyo mbonye umuntu ari kunywa inzoga nyinshi sinzi ndi pasiteri niyo twahura mu nzira ndi mu modoka ari kubwira ati jya mutugende kuko ntawamenya impamvu wazimya icyatumye uzimya njye nanyweye inzoga nyinshi njye papa bamaye miliyoni 24 mu ruganda rwa Bralirwa amafaranga ya muzehe ntarya ndayamara ugahita uhita wumva 9/7/98 bibi wumva ayo mafaranga ukuntu yarangana nta n'ikintu wayaguze keretse indaya urumva iyo namenyaga ko uri umuhutu sinaryamanaga nawe nanone yabaga uri umututsi nkaryamana nawe namenya ngo wenda nagira mbwira amahirwe wenda muntu ntagire inda ariko numvaga ari wumva ngo ati twiririye urumva tugakora ibyo ngibyo mu byo kutagira ubwenge ariko nari njyewe buriya ndi mu bantu bari bafite ingengabitekerezo ijana ku ijana niyo mpamvu iyo ngeze ndavuga ngo urakabyara mana wowe wazanye perezida wa repubulika ingengabitekerezo warayigeze yoroshye kuri biyari ngo uri umuhutu ntitwakinane ndavuga ati buri iki ngiki kiri kumveye urumva ndava hano kuko urumva nyuma 9/8 kubona ko bongeye kutwica bakanyicira famiye urumva naho ikindi icyo gihe nanjye bashatse kunyica 9/8 nabwo igitara cengezi nabwo watakaje we cyane na famiye yanjye bayijugunya muri pfunda muri wa mugezi nifite mushiki wa papa warukotse ariwe mvuga ngo uyu nguyu baramwica mujugunya n'abantu bajugunya mu mugezi wa pfunda none iki kindi cyo gihe bahoraga badutoteza aho twari dutuye urumva ndahunga ndigendera ni ukuvuga ngo nahoraga mvuga ngo uyu muntu dusangiye nka sinda twagera imbere amaze nkavuga ati mwaturutse mu nakumva ko uri hano ahubwo ndabazi umusekera umuntu mukanyamura mwica noneho kuko numvaga buri munsi bishobora kwicitse ku icumu buri munsi bishobora kwicitse ku icumu naho rero nahoranaga ikintu bita kimeze nk'ikibuye niyo mpamvu ndi kubwira ngo ndashimira Yesu watumye nza mu rusengero ngasanga uyu mumama naho nendaga kugera waje kwibona mu nzu y'Imana gute kugeza naho ubaye pasiteri mama pasiteri muhawe gute ni ukuvuga ngo njye nyuma jenoside nanze Imana noneho umunsi umwe rero njyewe naje kugira ikibazo gituma ncika amakuru buriya kuri kuguru kwanjye ntabwo guhina ntabwo guhina naha aho ubona naha ni kuharenga ni amateka aha rero kuguru kwanjye ni ibyuma niho nahuriye n'Imana umunsi rero maze kumera gutya nanone ngiye buriya njye napfuye kabiri jenoside narapfuye sinakizwa noneho naha ngaha maze kumera gutya narapfuye kuko barambitse bajya n'isanduku n'iki babona simpfuye ni ukuvuga ngo rero nakoze impanuka muzi impanuka abandi bantu twari turi kumwe barapfa bapfuye njyewe sinapfa
aho niho nakubwiye ngo umugambi w'iki w'Imana noneho ndangije mugende kwa muganga nza kubona urumva ibyo barukuri ngo nari mbizi noneho ntabwo nari mbizi ibyo barukuri cyane kabapende baba bitaga bapende urumva bapende niho bishe ahubwo niho bishe Ezra mbo oya ngiye niho batwikira niho batusengeye urumva tarakizwa wenda tutimbizi ariko kumwe na mujye mu bapende ariko se uriya mugabo zo dutwikiye ati naza amadirishya yazanye ndonde gusengera hamwe nawe gute Nuse uri azuba twa imiryango yo mu rugo. Nuse katari bigaruye imiryango niba yarakijijwe. Ni kuvuga ngo mu bantu basahuye iwanyu barimo nabitwa abakristo. Of course. Urumva kwa padis sinakundaga kuko urumva abo bakosese sinzi bari abagatolika. Aho baburugumestri se ndavuze sinzi bari abagatolika. Nuse se bavuga ati mukeze ngango haracyariho cyangwa nawe uri kuki simwatinze. Kagahungu keze ka rero numva iyo mana yari iriho ugatewa cyane ko njye nari maze kwishyiramo ko nta mana iriho birashoboka ko nawe wishyizemo ko nta mana iriho irahari hari igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka hari igihe cyo kwambara n'igihe cyo kutambara ndambwira abantu ndambwira ngo niba uri mu gihe cyo kurira ni buriya ntubona umuntu ari kurira ntukamubuze ubundize ureke ndi mafite impamvu ariko ndashimira Imana ijyanagura amarira icyo gihe rero umva maze kwanga Imana ndi muri koma nagiye kubona mbona haje umuntu umeze nka Yesu cyangwa nka bido kwambaye ibyo bya bintu by'umwe urumva ari ukuntu nyine tuvuga ngo narose umuzungu ngo ni Imana by the way ni Imana yazana umwirabura yazana umwirabura ahubwo icyo umuntu ahora atekereza ni Imana ikoreramo urumva uko urabona nk'ubura umunyamakuru Imana ishaka kugusura yaza nyine mu munyamakuru yaza mu myanya yabaye ifite na mikoro ije yambaye igishumba avuga ati se nagende rero shitani nange rero Imana ishaka kunsura yaza nyine mu gishumba Imana igenderera umuntu ku rwego ari buyumve urana mu general Imana yagenderera yambaye servile izo ari nka general nibwo nawe yumva mbonye yo yashusho kuko Yesu namwumvaga nara bona ni Yesu mbona aramagurukije urumva ndi muri koma noneho aho hagenda kagaruka noneho ariko yari impanuka ikomeye cyane ijana ku ijana yiga banda arapfuye byagenze gute ubundi kuri urumva ni ukuvuga ngo nagonganye n'indi modoka ndapfa rero mvuye rero wa mugambi w'Imana uyitumbaho hari nka saa tatu nka saa mbiri na aya matangazo no kuko nari inzwi ndi umustari amatangazo ahita agenda noneho na babandi nabonaga muri gacaca nabona narafungishije bose barishima habaye ikintu cyo kwishima cyane ntimwabimenye ati wa wundi nawe yapfuye yagiye akabyara izi ko nzabwiriza ubutumwa isi yose irongera iranje ndakubwira ngo baho sanze nigaragura mu ifata nuko navuye aho mu bitaro bya Gisenyi njya se yashika ngeze se yashika rero kuntu byagenze abaganga barananiwe kuko amagufa yashwanyaguritse noneho bareba urumva noneho babona ntibikunda rero ndi se yashika nibwo Imana ngiye yantumyeho gutuma kugura byumva Imana yo mu ijuru ntazi yinzi ifata abantu batatu bari gusenga ahantu nabo batanze irabwira ngo umujye se yashika mu cyumba iki n'iki harimo umuntu wanjye nshaka kurokora ibyagenze ute rero bahageze urumva icyumba nabagamo nabasohoga n'abantu batatu kandi numve ngo ntabwo cyari icyumba bapfa kwinjiramo baraza bahageze kuko Imana yabahaye ishusho barabaza ati turashaka umuntu umeze gutya na gutya noneho abantu bahawe bagira ngo wenda ni nk'umuryango wanjye barabaza nari mu cyumba mbona abantu simbaza none mwebwe nagiraga akarimi ko kavuga ariko nitumagaho nicaye byose nabikoreraga buriya njyewe ariko kuvuga rwose yawe we nagiraga akarimi mfite n'ibitirete urumva ko nabikuremo kwa muganga ibitirete nyine niho Yesu yansanze nge nta muntu wambwirije ngo aze mbwire ngo Yesu hezi bari kumbwiriza se gute nako nagomba guhura nyine n'umuntu ukomeye kugira ngo nyine ambwire ati we njya mbwira abantu ngo uko Sawuli yahuye na Yesu kandi niko nahuye na Yesu
Sauri gunotereza iki nge namara gukoze ntaraseka wada kanuka suri kureba ni Yesu nendera kokotse ndi muri muri na rumwe urumva ubu ni bisatsi gusa ni ibyano urumva ufite bisatsi hano hose niriko nisigara ku munwa n'urumwe urumva urashirira idangaho nta guseka none icyo gihe rero baraza barambwira ngo Imana ngo yabantumye Imana ye basiti bamba ibimenyetso naraguze amabori igihumbi kuko nakoze manuka mu kwa 12 ku tariki 5 naguze amabori igihumbi rero nzaserebramo ku bunane nani mfite abajama natoje ku nkurumugi burangiye mfite abantu benshi nigishije urumugi nama mfite ishaka yo kuzana abantu kuri Kristo baba nigishije urumugi ndimo ndabazana kuri Yesu burangiye ndasenga Imana mu rusengero gisenye burangiye zano ngasanga urubyiruko kuko mfite abantu benshi nigishije ku rumugi batari bazi nibangi atazi kinyambegu sangirene urumva na gashogoro wamenya gute kego nyine turabizi ko twabibaye urumva hari umuntu abwira ngo uranywa kinyambegu uri kwiga uranywa gashogoro sangirene rero iyo utabijyanye nyuma twanywaga nyine urumva nk'abajama babandi nyine bameta urumva icyo gihe rero ndaho ngaho bambwira ibimenyetso ahita binarisize nuko bimeze ibyo bintu nibyo barambwira ati papa akamera n'amazina kuko bya bintu aribyo wemera gukizwa ntakate ndabyemeye ni ndabyemeye amen wemera ko Yesu umwami n'umukiza bamwatira guteze risera umubayiteri ati vuga ngo mwami Yesu gutyo ti ndakwakiri ko umwami n'umukiza ubuzima bwanjye ndabivuze uko yemo gitabo cy'urupfu ati bishimye gitabo cy'ubugingo amen bara bino bintu tuti bwi umuntu ngo atura ngo wakira Yesu bifite imbaraga bifite imbaraga bifite imbaraga nuko nakiwe Yesu barasengeye barangije barahanura ngo Imana ngo iravuze Imana iravuze ati vuze iki ngo kubera ukuntu ngo igufiteho umugambi ngo hagurukije umuntu w'umuzungu muri Amerika ngo niwe uzakuvura yamayigo ndabyakira haciyemo nk'ibyo mwero nka bitatu umuzungu aza gusura abadokiteri b'i Kigali uzi kubaga amagufa kweri rero igihe agenda bagendagenda mu barwayi bafite amagufa yajonjaguritse nanjye bangezeho rigize ikintu cyabaye abaganga donc imishukuru yari imenaga igasohoka rero abaye umuhondo uzi igitoki cy'umwo bashyize ku rusenge ndaruzi bacana hasi bagashyira gutya umunarinzi cyara hose ntabyiringiro nabiti ubundi nge numvaga ndafa mu gito ari nige narya nge nigeze kukubaza umuntu dokiteri nyine wankuntaga twajyaga tuganira noneho ngagira gutya dokiteri karame napfuye cyangwa ndi muzima ariko kweri ha turi muzima urumva uko wansigaga ameze gutya niko wansangaga nashobora guhindura umutwe ariko ikindi gipande cyahindukaga no kubera kuryama ku buriri yarameze nk'aho araho nagiye ntobaguri tugagira ibisebe umva ntiyagarikaga muri sonde ikananira urumva noneho kugira ngo urumva nka ntabwo narya ngo nzajya imbuto no kugira ngo njye nko kwituma ngiyege gutya bagashyiramo cyacu ndi bita po urangiye ndi umugabo wakoresheje po imyaka myinshi ni kwihangana Imana irakora ewa n'umuganga rero kuko bari kuzenguruka nuko bangezeho bandebye muganga aratungurwa uwo nguwo muzungu harebye asanga amagufa arabuze ubumva njye nasinye inshuro eshatu ngo banshe kuno kuguru ariko abanyarwanda nibo bashaka nyine ngo baguce ariko umugambi w'imana ariko umuntu umwe yambwiye ati buriya ntabatubeshara tubwora kuriho ni ukuri kw'imana kuno ni ukuguru kwanjye ntabwo ari cya kindi nshomeka ni ukuguru kwanjye uko ngira ngo nawe uri kubibona n'ubwo iyi rero ni imbaraga za Yesu ntabwo ari iz'umuntu n'ubwo iza dogiteri ni iza Yesu uzakoreye muri dogiteri nuko rero dogiteri yemeye ko batari bunce ukuguru ahubwo bagiye gusanasana kugira ngo nzahagare ku gatute mvugi Imana banjyanye muri sale dope banera ibinyabiranga kubera urumogi bandi igice cya mbere cyamfata cya kabiri n'umuzungu aratangara nuko banera icya generali tajenerabwo uracyumva cya kintu cy'umubiri wose ugapfa hari n'abantu babitera bakagumana
ndashimira Kristo banekya general bambaze kuva saa 3 tukageza saa 8 baraterateranya amagufa baraterateranya urumva hano byagiye ari haracikaguritse naho urana hano hari imibyobo hano gutse na baraterateranya Imana yaravuze ngo izemera kuba guca baraterateranya mbambonye mbayo nize kugenda nk'umwana kumbona guca guca nuko rero navuye mu bitaro bya Kigali nuko bitaro bya Gisenyi Gisenyi kajya ngurikirana njya muri kine birangira bihagaze guca nyine kadahira nuko rero nari nicaye mu rugo abantu baramya ngo tuzajye gusenga njye nasajije intebe eshatu z'amakusi dukurikirana ku ndi umwaka wose nkumva ngatera urumva ni narwaye imyaka myinshi myinshi cyane nuko rero umuntu yanjyanye kuri moto nanegiye kuri moto n'imbago zanjye bagiye ku nguru nziza papa samu uyu mama ayo burito ari ku nguru nziza no mpageze ambyira ijambo ntazigera nibagirwa arambira ngo humura imana yakutsura ngo yikorere arangije arangiza arasenge umva mero kakumva imana ivuga ndi se yashika nongiye kuva imana ivuga kuri uyu mama arambira ngo yitwa Sifiwe ngo yavuye muri Kongo umva natangira kumwishisha sura mu mama banga ati mama mwiza cyane no atangira kugenda amuhumuriza humura uyu muntu eh akansinga kambwira ati manzi ikunyere kufite impano umva sinari mbizi rero none uko nagiye nsengana nabo rero niko nagiye ngenda mbona ubuzima bwanjye guhinduka buriya nagaraga musengero kare nagiraga kare uko gute ari mbimenyere eh subyizi kamera ngo nirehe rero utazitera urumva we umva uburemere bwazi ntaho ziva kumva bwa ati se ntago ndi kumwe urumogi urumva ntago ndi kumwe intore ntawa nzifite kanyanga kamwe ati ibintu ni sawa ko numva ngo muratasinzira tanyura umuntu bari umuntu zikatasinzira tanyura umuntu urasinzira ukongera ukica ukongera ugasinzira ntawa ntawa yini nta kanyanga nta rumogi uri mfuko udafite n'umuntu numwe kandi se akakuba hafi amen ingenda rero nyigisha gusenga kamanurira manurira dukurira ku birenge bye turakura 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 bigira igihe rero ngiye i Kigali ubwo icyo gihe urumva ndageza nakira impano mbumwinginzi bakambwira ati Imana ivuga gutya bigera aho mboya umuhanuzi bamwarimu wita bapasiteri njya kwiga na teoloji ngo ngeye ibintu ndi gukora mfite diplome mfite diplome doko mfite diplome yuko nize teoloji imyaka ine nize kuri act new life nize teoloji nongera niganya rutara mu shuri ry'abanyamerika ubu mfite na burusi njya nohereza abakristo banjye kwiga muri Kenya nukuvuga ngo ntabwo ndi umupasiteri wabijemo kubera inzara cyane ko nari nabijya mbwira abantu ngo nunamana icyacumi ntabwo ari ibintu ngewe byari ibyanjye ngewe ntabwo ndi umupasiteri waje umupasiteri kwabamo ibintu kandi nari mbi nasi nari mbizi ibyo bipima pasiteri ngewe imana nyikuriye mu rupfu inyihera amavuta mukorera imana iwacu na pasiteri wahabaye na n'umuryango wa pasiteri navukiyemo yewe n'ibyo wa pasiteri nayimenye nyuma ngeze mu misengero z'aba ngaho pasiteri si n'ibiki umuntu uvuga ijambo ry'imana none uvuga ngewe pasiteri ameze nk'imana Imana ngo urambwiye ngo wa mugabo uzagira umugisha akavuga ati amen kandi numva ari Imana ivuze nyine gusa ariko ndi kunari mbizi ntako nayo mateka ubu noneho urashinja Imana nari yubatse nakoze mariage mfite umugore nawe umuresikapa wari kubwiye Nyanza nawe nta muryango agira njya muryango mfite abana babiri ndera banjye nabyaye nidariye muri amaraso yanjye umuhungu n'umukobwa na batatu ndera iwanjye mbakicukiro mfite urusengero nyoboye nari yubatse ntambaye agakoti keza hasi urabona mfite mikoro oya ntazi hasi urabona ntari yubatse ubu nicaye mu ndege ngiye muri Rwanda nicaye hahandi imbere mu mwanya w'icyubahiro nagiye muri gari ya moshi nari yubatse ubu ngubu nagiye ndi umuntu uhagarara imbere nabwo ati Yesu agira neza rero ndashimira Imana yakoresheje inkotanyi sinjya mbara kubifu iyi muri iminsi ijana yo kwibuka ntugire ngo nubwo twibuka ariko twibuka turavuga ngo abo Imana yakoresheje rero ndashimira inkotanyi ndashimira n'abantu bagiye bahisha bacitse ku icumu ikindi muri iyi minsi ndi gushima abantu batari kwemera kuko bacitse ku icumu burayi muri iyi minsi ijana cyane cyane muri iyi minsi irindwi ni byiza kuba bacitse ku icumu hafi muri iyi minsi ijana kuko urumva ni ibintu tutaba dufite cede
doke dufite sede mu mutwe uko imisi igenda noneho gusa cyo dushimira imana ko turi mu gihe gukiduha gaciro katuko biri kose nimbora ni mu mama arambaga te humura nimbora nawe te humura noneho ukagenda wabona umugore akuvurisha wabona abana none kindi waryama tagira umuntu kugira uri umutotsi Hallelujah. Ukumva umeze nka bura twebwe abakize ku 10 twageze mu ijo bura ngende mu ijo nta muntu umbwira ngo uri umututsi nta muntu umbwira ngo papa we uri umututsi nta muntu umbwira ngo ibini ndagenda mu nzira neza nta kibazo sawa nashimye imana ni watanze imbabazi kugeza naho haye imbabazi n'abantu basahuye no mpamvu uyu munsi nje buriya njewe haye abantu benshi n'ubu ngubu nahaguruka avuga ati wowe bagufunga wewe bagufuye satwaye babate no bizi tarwa wanyishuye se ari ku mutima umwuka buranakiriye yampaye umwuka wo kubabarira ikindi ubu niyo ngeze aho twarokokeye ewana njyana amapaki y'amabombo ngaha abana bano basindabagurira basindabasuhuza urumva ntashize n'inka aho ngaho mu matongo kugira ngo njye mpagira abantu bose ndabasuhuza singire wa wundi ufite ingenga bitekerezo nafashijwemo n'Imana n'ubuyobozi bwi Nziza cyane. Arakatuganize pastor nawe gato pastor mwarahuye n'umusore wawe ubu noneho ntabwo akiri umusore yabaye umugabo uretse no kuba umugabo yabaye umukozi w'Imana ushima Imana wagiye no mu ndege no muri gari ya moshi hanyuma umuntu yavuga ko ngo kugera kure atari ko gupfa namwe niko mubyemera yego niko tubyemera manje gushima Imana icyo kintu mbajije mu by'ukuri reka mvugeho gatoya ubwanjye navutse mu muryango wa papa na mama mvuka ndi ngenyine nta wunkurikira nta n'uwo nkurikira so rero navukiye aho ngaho mbona mama yakira abantu papa akakira abantu twisanzira mu bantu gutyo hanyuma rero aho twavukiye twari duturanye n'abanyarwanda kandi ubwo nyine kuko namenye ubwo ko hano mu Rwanda ntago nari nzi umuhutu nta nubwo nari nzi umututsi wari we hanyuma noneho nza kwisanga nanjye nshatswe mu banyarwanda ariko noneho njyewe nzi ko ari abanyarwanda biriya byo kuvuga ngo umuhutu byo kuvuga ngo umututsi vraiment njyewe ntabwo nari mbizi ariko imana ishimwe imana ishimwe imana nongeye kwizamurira icyubahiro kuko imana yacu iradukunda turambuka tuza hano mu Rwanda nambutse mu kwezi kwa munani ku tariki 5 nza mu Rwanda twashikiriye Kigali tuva Kigali nanone tuza hano Gisenyi kuko ubuzima bw'i Kigali nabonaga buremereye abwa na Fazari tuzi Gisenyi kuko iwacu ni muri Kongo hano ndavuga ni Kamembe ni hafi rero nabayeho mbo mu Kristo ariko nkajya numva umuntu umututsi mitambenya ko n'umugabo wanjye ari umututsi nibwo ndamwimenye ngeze hano mu Rwanda ariko ntago bo nari nzi ko ari umunyarwanda kuko twabitaga abanyarwanda b'imasisi yego so rero imana ishimwe nza gukizwa maze gukizwa njya mu rusengero kundi imana pe ndayikunda numva nanayikunda nkayikundisha n'abandi ariko wa muco mama na papa bari bafite niwo wabaga muri njye uwo ari we wese uko yasa kose uko ateye kose yagombaga kungana nanjye nkamwakira so rero uyu mwana aza kuza mu rusengero yaje kuri moto nkuko atubyiye aza narindi kupiga ingoma kuko uranabizi kuvuza ingoma cyane cyane ndayivuze hanyuma rero nari umuhanuzi ndabyibuka kano namubyiye kugira ngo menye nicyo ari cyo yaje ubwa mbere ndamubwira ngo mungwa na weza arambwira ngo mungwa na weza ngo ari Kongo ngo abangaba ngo nabahanuzi b'inzara noneho abivuze gutyo numva ngize akantu ariko ndavuga ni mana uzamfasha uriya mwana mucakiri aza ubwa kabiri twasengaga kwa kabiri no kwa gatanu noneho aza kwa gatanu aje kwa gatanu ndamubyira Imana irambwiye ngo ihana ubusambanyi ndi kandi hari abantu bakuyemo inda ku bwawe ndi kuko amaraso ibiganza byawe byandujwe n'amaraso mbona ari ikanzu
hambira ngo ariko ni normal ngo kuko ndi umusore ngo kandi ngo urabona age yanjye ngo ndasinga ibyo ngibyo ngo byarahise ndamubwira nti oya ntago byahise noneho ngo mba ndamukomerekeje nanone kubera ko mubyiye icyo kintu kandi asa nkuri kutwegera kugira ngo ave mu byarimo arongera aragenda arongera agaruka ariko akabiri noneho agira umwito ukunyegera bivuga ngo numuka w'Imana wamugeregamo kugira ngo anyegere kuko twari abakozi b'Imana benshi kandi batandukanye arongera aranyegera arambira ngo korakura kakagufu ukari kumbabaza cyane umunsi yarafite uburibwe buteye ubwoba arambira ngo korakura kakaguru ukari kumbabaza cyane ndamusengera ndambya n'Imana irambyiye ngo urimo umukozi w'Imana ngo kandi haguruka kakanye muho umurisho ndamubwira nti nuvuzi uyu murisho w'ingoma tuburibwe bukurimo burahita busohoka mu by'ukuri aranyemerera afata beki hano gutya yakaguruka karwaye aka kaboko katarwaye n'akaguru katarwaye akaba ariko akoresha ku ngoma njya mu mwuka rero Imana irongera imuntumaho yambwira ngo ihane arambaza ngo none se kumaze iminsi uri kubimbira ngo nihane ndamubwira nti Imana irambyishe umutima ufite w'ubugome wikuremo maze kumubwira gutyo urumva ko twakoreraga abantu benshi njya gukora n'ahandi turangije amateraniro arongera aransanga arambwira ngo mama ngo wankomerekeje umutima mfite ngo uranzi ambwira ariko afite ikintu sinzi uburyo kina kivuga ngo uranzi njyewe ntambyara ni sinkuzi ntariko uwakuntumyeho arakuzi nguranzi afite n'uburakari byinshi buryo yagiraga ikintu cy'uburakari ku buryo washobora no kumusitaraho akagukubita niko yarateye ndamya nti Imana irambye rero nanye sa nkuzamutse mu burakari nti Imana irambye ngo uyihane nti kwanza uri umusinzi nti kwanza uri umusambanyi nti kwanza uri umunywi w'ibiyobya bwenge ntambya nihane mubyi ibyo ngibyo arambyira ngo uri iki uranyuva uri iki ndambya ndicyo urumva ko tayari nari maze kumenya ko hari umututsi hari niki hari n'umuhutu ndambya ndicyo aragenda ntiyihana uwo munsi uwo si iminsi wa gatatu ku munsi wa kane nanone araza ari kuwa gatanu noneho aza afite umutima uca bugufi uteye ukuntu ntazi uwo munsi njyewe ntabwo nakoze mu mwanya w'ubuhanuzi aransanga aho nari nicaye nari ndi kwihanisha abantu arambwira ngo nje kwihana namuzanira intebe kuko ntabwo yashoboraga gupfukama muzanira intebe namya ntariko upfukamisha umutima wawe wihane ikintu cya mbere yambyiye urikumva ko ntabwo nari nakamumenye arambwira ngo njyewe ngo Imana imbabarire ubwicanyi bwo mu mutima ati nisha abantu mu mutima ndabamara mbita vuga nese uyu ni interahamwe namya none se wisha abantu mu buhe buryo sinakubyiye ngo ibiganza byawe birandura urumva ko nahise mbona tru yo kugira ngo mubone uburyo kinamwihanisha nibwo yahise ambwira ati rero njyewe narokotse ku icumu mitangira akantu ka reserve kuko nzi yuko n'abantu bagira uburakari n'abantu bateye ukuntu n'abantu ndamukonsola sasa ararira ananirwa kwihana kandi yaje mu mwanya wo kugira gute wo kwihana ararira amaze kurira rero ndamufata hari ahantu twajyaga tumwe umusururu ndamujyana ndambya nti umusururu ntambyira ngo ibingibi oya ibi ni by'abarokore ndambyira nti hoya umusururu cyari kipende mu gikombe cy'umusururu ndabyibuka mugurira n'indasi turataha ndongera mufatira moto aramanuka kuko we yaratuye epfo njyewe ntuye hano ku munsi wa gatanu rero nibwo yaje ku rusengero ari kuwa kabiri nanone arihana
arihana ambyira ukuntu yacitse ku icumu ambyira ukuntu nyine yahuye nibikomere yumvaga yuko nabantu babikiye yamwica ahekenya amenyo yambyira ukuntu rwose yafatana n'umuhutu ntabwo ashobora gusangira n'umuhutu arambyira umuntu arambaza ngo wowe nguko numvaga kuko icyo gihe ntabwo narinzi ikinyarwanda ntabwo narinzi ikinyarwanda rwose navuga igiswahili noneho hakaba umuntu ukora interpretation yo kuinterpreta none arambyira ngo ngo menye ko uri umukongomani ngo rero ngo niyo mpamvu ushaka kukumenekera arameneka arihana amaze kwihana ngira umwite wo kumwegera nkajya mwigisha nkamubwira nti rero ugomba kubabarira ndi kuko Yesu nawe yarakubabariye ndi kuba uriho ubu ngubu ni ubuntu bw'imbaraga z'Imana ntago uriho kubera ko abananiwe kukwica abananiwe kukwica oya ntago bananiwe kukwica ahubwo ni Imana yakoze na ya distraction kugira ngo babone indi modoka ni none se bariya bishwe muri iriya modoka bo ntago bari abantu kandi bari bagize gute bari bahunze ni noneho nkamubwira abantu bishwe bose mu Rwanda harimo beza harimo bahungu beza ubona ko kuko avuga ngo uyu yari iremye nti wowe uri iki nti rero ugomba kubabarira ndamwigisha kubabarira agenda gutyo yikonsola aravuga ati mama Imana iguhe umugisha bigera igihe arambyira ngo mama ndababariye n'abantu bari bafunzwe rwose ndabababariye kuko yajyaga agira n'umwete wo kujya gusura abantu kuri gereza no kubatizwa uzi ko wanjyaniye kwa Kayitare niho nabatirijwe kuko nagiye menya banyegera donc noneho hari umupasi wa Kayitare twa dufite na groupe noneho baranjyana uwo mupasiteri uyu nguye ahagaze hari amanaguza n'isume ndabyibuka umupasiteri wa Kayitare amaze kumbatiza deni nuko hanyuma noneho arambyira ati nabo kuri gereza nabababariye no muri gacaca ndababariye numva nanjye umutima wanjye uratuje hanyuma ntangira kumwigisha Imana mwigisha Imana ndamugira nturi umukozi w'Imana atangira kuba intercessere akaba umwinginzi wo kwingingira umurimo w'Imana Imana imukora ku maso atangira kureba aravuga ati mama burya ni ku Imana ikora ndamugira ni rero hari impamvu Imana yakusigaje so ntagiye mu byinshi rero hari ibyiringiro yuko igiti cyatemwa kikongera kikashibuka muri iyi minsi turimo twibuka abacu bazize genocide mu by'ukuri buri muntu wese uri bunyumve yongere yubake mu ibyiringiro biriya ni ibintu byatambutse ariko ntitwabura no kubyibuka kubyibuka kose niko twibuka aho Imana yadukuye niko twibuka iby'Imana yakoze kugira ngo nanone na biriya mu gihe byose turi kugenda tubyibuka nukwibuka kugira ngo nabandi batazongera kugira gute gukora ayo mabi kuko ni mabi satani yinjiriye abantu bakora ibibi nagiye gusanga nsanga umututsi iyo umurasaze hano ava amaraso y'umutuku umuhutu nawe wamukoraho nawe akava amaraso y'umutuku bigaragara ko twese turi bamwe turi bene mugabo umwe nta mpamvu rero yo kugira ngo tujye tugirirana amashari tugirirana ububi cyangwa se ibi bintu byongere kubaho njyewe ndasaba ku buri muntu wese uri bunyumve yaba ari umututsi yaba ari umuhutu mu by'ukuri ibi bintu byatambutse muri 94 ntibizongere kugaragara ukundi cyangwa se ngo bibeho nshimira leta y'u Rwanda bene data shimira leta y'u Rwanda rero ngiye navuga ngo leta y'u Rwanda niyo yandeze kuruta uko narindi hehe muri Kongo kuko nageze hano mfite imyaka 18 noneho maze hano imyaka 20 ningahe nageze hano mfite 18 ngeze hano 20 ningahe 28 shimira leta y'u Rwanda nyishimira cyane n'imikorere y'u Rwanda n'uburyo cy'abantu biyubatse umuhutu akasangira n'umututsi umututsi akarongora umuhutu mbese nabonye ko ari ibintu uretse ko ari Imana yinjiye no mu muyobozi kugira ngo yubake abanyarwanda nanone ni Imana nawe sinavuga ngo niwe ni Imana yamuhaye buriya bwenge bwo kugira ngo yubake abanyarwanda bagira ubumwe bw'amahoro murakoze cyane Nakujenga ni mwanani irashis. Wanu
dufite ariko ubu urugero rwiza rwo kwibohora no kubohoka rwo kwiyubaka urukutse kuri ishuro namubwira iki icya mbere no kubanza kumva ko ubuzima bugikomeje yeah cya kabiri no kumva ko ntabwo ari wenyine haleluya ari kumwe n'igihugu n'ukuri imana iri kumwe nawe cya gatatu nanone no kumubwira ko ni byiza ko icyo ababyeyi basize badakoze uyagikora nanjye niyo ntego iki wacu basize batarakora cyo papa yagiye atarakora numva ninjye wagikora ikindi nanone no kwegera imana iyo aha abantu batari iyo wegeye imana kubera byose. Yeah. Uturanye ni wacize ku icumu ubasengana ubakorana ni byiza none kumuba hafi. Kuko bino bintu ntagari bihe byoroshye. Hari ijambo rito cyane riri muri Zaburi ya 94 murongo wa 17. Ngiye uwiteka ataba umutabazi wanjye. Ubugingo bwanjye buba bwaratuye vuba ahacecekirwa. Iyo uwiteka tabariwe mu ruhande rwacu ubuzima bwanjye babwaratuye guturugura cyumva no kuba hano Burundi ahagize gute ahacecekerwa none rero ntabwo turacecekerwa turahabona muvandimwe unyumva ntabwo urahacecekerwa imana iracyari kumwe nawe uwiteka Jehova ni imana isomba byose amen rero nayitangira ryo umuntu byabarito umuntu yakunguka cyane imana ishimwe uyu munsi wa none iyo mbonye abana banjye mbona papa cyane kiwe buri ngiye wacu nta wundi muntu dusa genza na muzehe nawe mukweretse muzehe wanje wakumirwa nta wundi muntu udusa mu muryango tsana papa yeyo iyo nireba ngabona nta kinyu itabi ngabona ngiri muzima ntarapfapfanye mu biyo bya bwenge bitambona ko muzagihari amen ndashimira imana rero yakoranye n'abayobozi kugira ngo uyu munsi tube tugize gute tugihari amen ndashimira kandi nanone abantu bagiye badufasha bwo rwo kwegera iki imana amen buriya iyo mama yatabaho nanone dore muze wanje nuyu uramubone nuko abantu babize rero iyo umuntu arambwira ati hatuze uko ati imana ikura kure gata nicecekira ariko uyu ni papa ni njyewe usana muze iwacu ngo ati nabashiki banje ahundi muntu usana muze rero ndashimira imana iyo mubonye gutyo ngavuga ngo nubwo muze adahari ahuri menye ko ngihari ndahari kugira ngo ngore ibyo utakoze mu izina rya Yesu abanaga n'abantu bose rero nawe humura nayitangira rya barito nahe giti cyatemwa umuzi n'Imana na FPL turashima rero leta y'ubumwe yagiye twubakira bamwe nabwo bumunsi nibakinyagirwa nabandi bataragerwaho ni igihe cyabo rero Imana ihumugisha buri wese ufite ishaka n'umutima byo kugirira ne Imana ishimwe. Urakoze cyane reka by'umwihariko dushimire cyane Pastor Steve kuba mwigomwe ukaduha umwanya wawe uretse no kuduha umwanya ukabohoka amateka ntabwo ari ibya buri wese kugira ngo afunguke abwiye ku byamubayeho ariko no kuvuga ko Imana yongeye kuzamura ibendera ryayo ku buzima bwawe kuba ukiriho reka tugushimire ku mwanya waduhaye kandi twizere ko n'ikindi gihe abantu benshi baba bakeneye impuguro zitandukanye kumenya ijambo ry'Imana kumenya ijambo ry'Imana no kurijyanisha n'ubuzima abantu babamo nabyo twizere ko undi munsi tuzagukenera nabwo tuzakubona wakoze cyane urakoze ndagushimiye na Imana iguha umugisha n'undi munsi ndahari Yesu aguha umugisha tusangire Madame Pasteur tubashimire cyane kandi twizere ko nk'uko mwabonanye na Pastor Steve akiri urubyiruko naho zimbwira umugenzi wanjye nasanze hano turi mu myaka imwe namubwira ati ko bisa kose hano hantu hashobora kuba haza abantu benshi twizere ko haza n'urubyiruko rwinshi rukaza kureba Imana kandi namwe tubashimire ku bw'umwanya wanyu waduhaye murakoze cyane intego yacu ni ukugira ngo abantu bave mu byaha begere Imana bave mu bitashimishije Imana begere Imana hanyuma bubake leta y'ubumwe n'amahoro mu gihugu cyacu murakoze imana ibaho umugisha murakoze cyane inshuro ya 28 Rwanda kwibuka ijambo dukunda kugarukaho ni rimwe ni uko ukibuka twibuka ariko kandi nanone tukavuga mu kugira kure siko gupfa kuba umuntu ariho ni ikimenyetso kigaragaza ko imana ikimufiteho umugambi ndetse yanakora byinshi byarushaho kugira neza ubuzima tubashimire abari badukurikiye mu bice bitandukanye tutirenganyije ababa bari muri diaspora bwo ni ukuvuga
Amen. Data mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze mu rufunzo mu migano mu ryimwirere mu bishagari mu mazi aho sobora hadukuye ijisho ryawe ryiza ryagohoze ukari hore ku muntu urukutureba unyemerera umuntu arufite agahinda umwegere nk'Imana ndaguseka mu mitima y'imisi jana uzadushoboze mu izina rya Yesu Kristo abadufashije kuroko kubaho umugisha umugisha igihugu cy'u Rwanda umugisha abarokotse genocide umugisha mwami Imana yacu buri wese kuri kandi kiganiro amavuta y'Imana bikuri twebwe twese uduhe imbaraga zo gukomera twamenye neza ko yabatari wadukurikiranye twatwaragiye muri rwa rwobo bikarangira ariko shimwe ko abacu barukiye mu mahoro ejo nitwarabibutse ejo turabibuka nejo nzabibuka ndetse ni igihe cyo kuba Imana warama umwanya wo kujyana indabo kugira ngo nongere mbabwire ko tukiriho kizere turagifite kandi turimo turiyubaka shigikira buri wese udufasha muri iminsi kandi akadushigikira amahoro n'umutekano ndetse n'ubuzima bwiza we mu gihugu cyacu n'abadukurikiranye mu izina rya Yesu amen.